uyu mugabo namutekerejeho ko namubaza dena mu ijambo rya hindura ubuzima nyuma yo gusoma igitabo yise Young Goodman Brown cyagishyize hanze mwaka w'1835 uretse ko yananditse ibindi bitabo bitandukanye birimo The Birthmark iki nicyo mwaka w'1843 hano n'ikindi yise The Ambitious Guest cyo mwaka w'1835 yanditse byinshi birimo The Great Stone Face iki nicyo mwaka w'1850 uyu rero ni umuhanga witwa Nathaniel Hawthorne Nathaniel rero yavutse tariki enye Nyakanga mwaka w'1844 avukira Massachusetts wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitabye Imana tariki ya 19 Gicurasi mwaka w'1864 apfira New Hampshire Urera n'umwanditsi w'ibitabo yanamenyekanye mu kwandika inkuru ngufi zagiye zica ibintu afatwa nk'umwe mu bahimbyi b'inkuru z'impimbano zitazigera zisaza mu buvanganzo bw'Abanyamerika zimwe muri zo harimo The Secret Letter iyi niyo mu mwaka w'1850 n'indi yise The House of Seven Gables iyi niyo mu mwaka w'1851 numwe mubeza nifuje ko twazirikana amwe magambo yahindura ubuzima yavuzwe na Nathaniel uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo ibyishimo bimeze nk'ikinyugunyugu iyo uri kugerageza kugifata kiraguruka kikagera aho udashobora kugishyikira ariko wawe wiyicariye utuje ukabona kiraje kikuguyeho Muri make iyo hatirije ugashaka gufata ikinyugunyugu birangira kigucitse kikagera ku rwego udashobora kugishyikira Akenshi uri guhatiriza ushaka gufata ikinyugunyugu unahatakariza imbaraga nyinshi ariko iyo witurije ujya kubona ukabona kikuguyeho ibyishimo nuko bimeze twize isomo rivuga ko mu buzima busanzwe ibyishimo bitagurwa ariko iyo hatirije ugashaka kubigura biraguhenda bikanarangira utabonye ibyishimo bya nyabyo ibyishimo ntibigurwa kuko ni amahitamo bimeze nk'urukundo urukundo narwo ntirugurwa ariko iyo hatirije ugashaka kurugura ruraguhenda bikanarangira utabonye umuntu wa nyawe kubona umuntu wawe wa nyawe ni nk'ubufindo ni ibintu byikora ariko iyo hatirije biraguhenda bikarangira utanabonye umuntu wa nyawe muri make iyo hatirije ibyishimo ntabyubona ahubwo ubona igicucucucu cyabyo kikanaguhenda cyane niyo uhatirije ugashaka kugura urukundo ruraguhenda bikarangira n'ubundi ubonye igicucucucu cy'urukundo nigeze kubabwira ko habaho ibyishimo bya nyabyo akabaho n'ibyishimo by'akanya gato ibyo by'akanya gato ni igicucucucu cy'ibya nyabyo bimwe abantu babyita umunezero ibindi akaba ari byo bita ibyishimo ibyishimo bya nyabyo ubundi ni by'abantu bita umunezero ikintu kizakubwira ko ufite umunezero nuko nta kintu na kimwe bigusaba ngo wumve ibyishimo muri wowe nta kiguzi bigusaba uranezerwa waba ufite cyangwa udafite urishima waba utunze cyangwa udatunze kandi ukumva amahoro mu mutima ikindi kimenyetso nuko utazaba imbata y'ikintu icyo ari cyo cyose cyitwa ko gitanga ibyishimo by'akanya gato hanyuma ibintu bizakubwira ko utanezerewe bya nyabyo ahubwo uri mu gicucucucu cy'umunezero nuko bizajya bigusaba ikiguzi runaka ngo ukunde wishime ndetse bikarangira ubaye imbata ya bya bindi wibwira ko bikuzanira ibyishimo niba hari ikiguzi bigusaba ibyo si ibyishimo bya nyabyo ahubwo ni igicucucu cyabyo niba nta kiguzi bigusaba ibyo ni ibyishimo bya nyabyo ari wo abantu bita umunezero
nababwiye ko impamvu abantu babatwa n'ibintu runaka byitwa ko bibanezeza abantu bakabatwa n'amayoga bakabatwa n'ibiyobyabwenge bakabatwa n'imibonano n'ibindi bitandukanye rimwe na rimwe biterwa nuko batazi gutandukanya ibyishimo bya nyabyo n'igicucucucu cyabyo igikurikiraho rero no kubatwa no guhendwa nibyo bita ibyishimo by'akanya gato kuko ntabwo biramba ni igicucucucu cy'umunezero nyine nigeze kubigereranya n'umuntu n'igicucucucu cye iyo urumuriro ruri kwaka ubona igicucucucu cyawe ariko urumuriro rwazima igicucucucu cyawe kikagenda muri make umunezero reka tugereranye nawe wanyawe hanyuma ibyishimo by'akanya gato tubigereranye n'igicucucucu cyawe iteka ryose w'ubuhari kabone nubwo igicucucucu cyawe cyaba kitagaragara ubona umunezero wanyawe hanyuma izuba ryakwaka igicucucucu cyawe kigatangira kugaragara ibyo ni bya byishimo by'akanya gato umuntu rero utazi ko umunezero wanyawe ari wowe nyirizina buri gihe ategereza ko izuba ryaka kugira ngo abone ibyo yibeshya ko ari ibyishimo bikamuhenda bikanarangira atanabonye ibyishimo bya nyabyo kubera ko mu by'ukuri yabonye igicucucucu cyabyo urumuri rugaragaza igicucucucu ni rwo tugereranya n'ibisabwa kugira ngo kanaka abone icyo gicucucucu cy'umunezero n'amayoga n'amatabi n'ibiyobyabwenge runaka n'ibindi byose bitanga ibyishimo by'akanya gato ntabwo ari ibyishimo bya nyabyo ahubwo ni igicucucucu cyabyo iyo rero uzi kubitandukanya umenya neza ko ibyishimo bya nyabyo bitagurwa ahubwo ari amahitamo iyo ufite ibyishimo bya nyabyo uba uri umukire ibyishimo bimeze nk'ikinyugunyugu iyo uri kugerageza kugifata kiraguruka kikagera aho udashobora kugishyikira ariko waba wiyicariye utuje ukabona kiraje kikuguyeho uyu mugabo yaravuze ngo ibyishimo bihora hafi y'umuntu wamenye uburyo bwa nyabwo bwo kubishaka yaranavuze ngo ibyishimo ntibiboneka mu bintu ufite ahubwo ibyishimo biboneka mu byo ufitiye ubutwari bwo kurekura muri make ibyishimo bya nyabyo ntibiri mu kwakira ahubwo biri mu gutanga Nathaniel yaravuze ngo birangira uhindutse icyo uhoza mu bitekerezo arongera aravuga ngo umuntu wese ku giti cye afite umwanya we agomba kuzuza ku isi ni ngombwa rero kubaha buri wese bitewe n'umwanya ahisemo kuzuza ntabwo abantu bose bakina kimwe buri wese agomba gukina mu mwanya we yihitiyemo twubahe amahitamo y'abantu arongera aravuga ngo kutagira icyo ukora ni uburyo bwiza bwo kutagira icyo uba kutagira icyo ukora ni inzira nziza yo kuba ubusa bakundi bajya bavuga ngo ntacyo uri cyo kutagira icyo ukora rero ni uburyo bwiza bwo kutagira icyo uba arongera aravuga ngo ntidukwiye guhora tuvugira mu masoko ibintu byatubayeho turi mu ishyamba ntibikwiye kuvugira mu isoko ibyakubayeho mu ishyamba iby'ishyamba bigomba kuvugirwa mu ishyamba iby'isoko bikavugirwa mu isoko ni kimwe n'uko ibyabaye mu ijoro biguma mu ijoro n'iby'amanywa bikaguma ku manywa yitwa Nathaniel uyu mugabo yaravuze ngo ikintu cya nyacyo ni icyo mbasha kubonesha amaso yanjye ndetse nkabasha kugikoraho n'intoki zanjye ibisigaye byose n'ibitekerezo arongera aravuga ngo hejuru y'ibindi byose ubumunyakuri wongera ubumunyakuri ibindi byose bisigaye ubuzima buzabisobanura yaravuze ngo ukuri ni umuvandimwe w'impanga w'ubunyangamugayo muri make ukuri n'umunyangamugayo biravukana ni impanga na
Nathaniel yaravuze ngo nubwo tuvuga ubusa Imana itoranyamo ibisobanuro nyabyo. Arongera aravuga ngo birasetsa cyane ariko binateye agahinda. Ugereranyije uwo wigira we n'uri we wanyawe. Muri make buri gihe hari uwo ugerageza kwigira we, kandi buri gihe hari wowe wanyawe ugerageza guhisha no guhunga. Birashekeje ndetse biteye agahinda. Ufashe abo bantu babiri ukabagereranya. Uwo ugerageza kwigira we ari nawe benshi bibeshya kuri, nawe wanyawe ari we wowe uzi kuri, n'abandi bamaze kugusobanukirwa bazi kuri. Nathaniel yaravuze ngo imyaka myinshi y'ubuzima abantu bayimara batariho, ahubwo barota kubaho. Arongera aravuga ngo biratangaje uburyo abantu badakoresha ubunararibonye bwabo cyangwa ubw'abandi kugeza igihe bisanze barakererewe kubukoresha, bikarangira baguye mu makosa asa n'ayo baguye mu bushize. Sinzi niba kuri iri jambo muri bwemeranye nawe ijana ku ijana. Yigeze kuvuga ngo biratangaje uburyo abantu b'abanebwe aribo bagira amaso atyaye yo kubona ibintu bizatera imbere, bikarangira abanyamurava aribo babibyaje umusaruro. Ibyo nibyora biratangaje uburyo abantu b'abanebwe aribo bagira amaso atyaye yo kubona ibintu bizatera imbere. Kuvuga umuntu w'umunebwe, umurimo ushobora gutera imbere aba yarawubonye kera, ariko kubera ko ari umunebwe ntawubyaza umusaruro, bikarangira wa wundi w'umunyamurava wabibonye wenda atinzeho ari ubibyaje umusaruro. Hari navuga ngo biratangaje uburyo abakene aribo bagira amaso atyaye yo kubona imishinga ishobora kubyara inyungu, bikarangira abakire aribo bayibyaje umusaruro. Muri make ibitekerezo byinshi bibyazwa umusaruro n'abakire biba bimaze igihe birwanira mu mutwe w'abakene, barabibonye kera yuko bizabyara inyungu. Ibitekerezo byinshi bibyazwa umusaruro n'abanyamurava biba byarabonywe kera n'abanebwe, ariko bikarangira abanyamurava ari bo babibyaje umusaruro. Nathaniel yaravuze ngo abagabo benshi batsindira ikiganza cy'umugore kuruta uko batsindira umutima we. Ushobora gutsindira ikiganza cy'umugore mukanabana, ariko umutima we wibereye ahandi. Ikiganza cye kikaba cyarakuruwe wenda n'imitungo, umugore akemera kaza ariko umutima wibereye ahandi. Abagabo benshi rero ngo batsindira ikiganza cy'umugore kuruta uko batsindira umutima we. Anabishimangira neza avuga ngo umutima w'umugore umenya cyane imbibi zawo kandi ntushobora gupfa kuzirenga. Kuvuga niba waratsindiye ikiganza cy'umugore umutima we ukabura ahantu, biragoye ko umutima we wakugarukira. Ushobora kuzagumana ikiganza kubera ko wamufatishishije imitungo n'ibindi byamukuruye, ariko umutima we wibereye ahandi ku wundi mugabo. Nathaniel yaravuze ngo kumwenyura ku gahato ni bibi cyane kuruta kurakara. Mu magambo yose yavuze rekanya soreze kuri ringere, yaravuze ngo nk'uko nta meshyi igigaruka ndetse kandi bikaba nta meshyi ebyiri zijya zisa, ikigaragaza ko ibihe bihinduka ndetse n'abantu bagahinduka. Niba imitima yacu rero idahindutse ngo ijyane n'igihe, bizakomeza kuba bibi cyane kuri twebwe. Jyane nigeze kubabwira ngo ibyo wubatse iyo utajyanye n'igihe, igihe cyo kibisenya ntacyo cyitayeho. Ibyo wubatse iyo utabyitayeho ngo ujyane n'igihe, igihe cyo kiraza kikabisenya ntacyo cyitayeho. Ijambo rero ryagucitse, reka duhure kuri YouTube channel /TV and ukore subscribe utyo tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima. Ushobora no kunkurikirana kuri Instagram nitwa dashimo 250. Genda ukore follow tujye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima.